Y'amaso meza yari afite, ha mu nda hato yari afite. Hello ladies and gentlemen, peace kuri mwese. Reka nizere ko mumeze neza, amahoro Imana akomeze abane namwe, mwe mubana natwe umunsi ku wundi ndetse mugakunda ibiganiro dukora, mugakunda ibyo tubagezaho. Kuri uyu munsi wa none muhawe ikaze. Mbere na mbere nk'ibisanzwe ni njye Mr. Scorere, njye mwami w'abajene, inzu y'ibitabo mu rungano, muhawe ikaze kuri uyu munsi wa none aho tugiye kurebera hamwe amabanga atanu. Ni amabanga atanu akomeza urukundo. Kuri uyu munsi nakomeje kwibanda ku bintu bijyanye no kubaka umubano hagati yanyu, hagati y'abakunzi uko muba muri mwembi cyane. Niyo mpamvu rero kuri uyu munsi mugiye kujya mubona ibiganiro byinshi bijyanye ku mubano kugira ngo urukundo rwanyu, kugira ngo bamwe mwifuje ko umubano wanyu watera intambwe ukava ku rwego rumwe ugera ku bindi, kugira ngo bikomeze bigende neza cyane. Niyo mpamvu icyo tubifuriza ni umubano mwiza, urugo rwiza, no kugira ngo mwubake ubushuti ndetse urukundo rwanyu rukomeze rurambe. Ni amabanga atanu. Niyo mpamvu rero uhawe ikaze, bana natwe ukurikire ikiganiro kirangire kugira ngo buri banga ryose ugende uryibikaho ndetse unamenye uburyo wabyitwaramo, utangire umenye wibaze uti: "Ese njyewe nta kintu mburamo? Ese amabanga yanjye yose ndayujuje? Ese koko buri kimwe cyose kugira ngo umubano wanjye n'umukunzi wanjye ukomeze ugende neza ndabyujuje?" Rero niba ubanye natwe bwa mbere, icyo ukora urakizi: ibuka kora subscribe kuri channel Mr Scorere, ukanda akazogera, ushobora gukora like kugira ngo ukomeze ujye urushaho kuryoherwa no kubona ibiganiro dukora umunsi ku wundi. Ntabatindiye rero, ibanga rya mbere ushobora kumenya ku mukunzi wawe, niba uri mu rukundo, niba ufite inshuti, niba ufite uwo mushaka ko mwakubaka umubano ugakomera, ibanga rya mbere ni uko mugomba kuganira. Aha kuganira mvuga si ukugenda ujye kuri chat, si ukugenda umuhamagare, oya. Fata umwanya muganire imbona nkubone, uganire n'umukunzi wawe mu rwego rwo kubaka urukundo, mu rwego rwo kubaka umubano hagati n'umukunzi wawe. Fata umwanya muganire. Nimumara kuganira niho ibiganiro niho haturuka byinshi, niho mukomeza kwiyungura, mukamenyana kurushaho, ndetse urukundo rwanyu rugakomeza kuba strong. Niyo mpamvu rero we n'umukunzi wawe muganire, mutangire mubwirane amagambo meza, ndetse iyo wahaye umukunzi wawe umwanya mukaganira, ibyinshi mubigeraho, ndetse byinshi mwifuza bigenda birushaho kuba byiza cyane. Ibanga rya kabiri ushobora gukora kugira ngo umubano wanyu ukomere urusheho kuba mwiza cyane ni uko mugomba kwizerana. Kwizerana ni ikintu kirenze cyane, ni ikintu kiba kiruta ibindi byose, kuko we niba umukunzi wawe hari ahantu yagiye, tuvuge ngo ni umukinnyi w'umupira, ntabwo wamwizeye, n'urugero ntanze, niba udashobora kumwizera uvuga uti: "Umukunzi wanjye ntago ashobora kuba yanca inyuma, ntago ashobora kuba yagenda ngo abone abandi", wowe ubwawe ugahora ufite amakenga, uvuga uti: "Byanga bikunze nagenda araba agiye, nagenda arahura n'abandi, nagenda araba", ibyo ni ibintu bituma umubano wanyu urushaho kugenda uba weak. Niyo mpamvu rero mwizerane, weho n'umukunzi wawe umwizere, utangire wiyumvishe ko byanga bikunze nawe ubwe aragukunda. Iyo utizera, urukundo rudafite kwizerana, urukundo rudafite kuba mwe ubwanyu mwakwizerana, rutangira kugenda rugabanyuka, ndetse ugasanga rutangiye kujya mu marembera. Mwizerane. Nimurangiza kwizerana, ibyo niho hazaturuka imbaraga zo kuvuga uti: "Uko byagenda kose umukunzi wanjye ni mwiza kandi umukunzi wanjye ntashobora kuba yanca inyuma." Wowe ubwawe wikuremo intekerezo mbi, wikuremo intekerezo zo kuvuga uti: "Niba umukunzi wawe agiye hariya, niba umukunzi wawe ari kumwe na bariya, agiye kunca inyuma, niba umukunzi wanjye avuganye na bariya, agendanye na bariya, agiye kunca inyuma." Ibyo bintu byikuremo. Icyo ni ikintu cya kabiri. Ikintu cya gatatu gishobora ni ibanga rya gatatu ryubaka umubano ndetse n'urukundo rwanyu rukarushaho kuba rwiza cyane, bikarushaho bigakomera. Ikintu cya gatatu ni uguhozaho. Guhozaho mvuga, tangira umubwire amagambo meza, tangira wiyumvishe ko umukunzi wawe muri kumwe ari wa wundi wabonye kuri wa munsi wa mbere, wa wundi wabonye uko wamukunze, y'amaso meza yari afite, ha mu nda hato yari afite. Nubwo yego dusapoze buno mwarabanye, buno asigaye ari umugore wawe, ariko hozaho umubwire amagambo meza wamubwiye mukibonana bwa mbere, wumve ko ari wa wundi muri kumwe, wumve ko ari wa mukunzi wawe. Ibyo bizatuma arushaho kumva yishimye ndetse urukundo rukomeze rukomere. kuko iryo ni ibanga rindi ryubaka umusingi wo kugira ngo urukundo rwanyu rumere neza, urukundo rwanyu rukomere cyane. Niyo mpamvu rero ugomba guhozaho umubwira amagambo meza, ukomeza kumukorera bya bindi byiza. Urabizi cyane kundusha ibyo wamukoreraga. Hozaho, byere gucika. Ibyo bizatuma umubano wanyu ndetse n'urukundo rwanyu. Ibanga rya kane ugomba kumenya kugira ngo umubano wanyu ube mwiza cyane kurushaho, umubano wanyu ukomeze ukomere cyane nka bya bindi nk'uko wari umubano wanyu wari usanzwe umeze, kugira ngo urukundo rwanyu rukomeze rube rwiza cyane kandi ruryohe. Ibanga rya kane ni uguha umukunzi wawe umwanya. Hereza umukunzi wawe umwanya, umuganize, yumve ko akunzwe, yumve ko nyine ari guteteshwa, kuko bimwe mpora mvuga, bimwe nkomeza nsubiramo kenshi, abakobwa bakunda abantu babatetesha. Niba rero umukunzi wawe utari kumutetesha, niba utari kumuhereza umwanya, cyangwa se weho umukobwa mu rukundo rwawe, kuko urukundo si urw'umuhungu gusa, urukundo si urw'umugabo gusa, niba wa mudamu we utari guha umwanya umugabo wawe, utari guha umwanya umusore mukundana, utari guha umwanya umukobwa mukundana cyangwa umudamu wawe, aho uba watangiye kujya kure, uba watangiye kurengera. Ibanga rihari ni uko ugomba kumuha umwanya, mukaganira, mugasubira mu byiza by'urukundo, urukundo rwanyu mukarusubiramo, ndetse mugakomeza kuryoherwa kurushaho, kubera ko iyo urukundo rudafite umwanya, urwo rukundo ruba rwatangiye kuyoyoka. Akenshi uzajya kubona ubone ibyiza biva muri hahandi watangiye guha umwanya umukunzi wawe, mukaganira, mukibukiranya hashize, mukibukiranya umunsi wa mbere mukibonana, mukaganira byinshi. Ibyo ngibyo nubikora bizatuma umukunzi wawe akwiyumvamo ndetse agukunde cyane. Niyo mpamvu rero niba uri kumwe n'umukunzi, niba ufite intumbero mushaka kugeraho, hereza umukunzi wawe umwanya, muganire, mwiyibutse icyo mugamije, mwiyibutse intego mufite, kuko buri rukundo rwose ruba rufite intego, ruba rufite intego rugomba kugeraho. Hereza umukunzi wawe umwanya kugira ngo mukomeze kuryoherwa n'ibyiza. Icyo ni ikintu cya kane. Ibanga rya gatanu ni uguca bugufi. Ca bugufi imbere y'umukunzi wawe kugira ngo arusheho gukomeza kukwiyumvamo, arusheho gukomeza kumva ko akunzwe, ari kumwe cyangwa se ari mu maboko mazima, kubera ko abakobwa bakunda kumva ko bakunzwe, bakunda kumva ko bubashywe. Niba udaca bugufi, niba hari akosa, kuko ntazibana zitakomanya amahembe, ibyo ngibyo turabizi, sibyo? Uri kumwe n'umukunzi wawe, mwashwanye, igarure uze uciye bugufi, sibyo? Umukunzi wawe ushobora kumusobanurira, umusheri wawe cyangwa se umufasha wawe ushobora guca bugufi ukamubwira. Urukundo rurangwa no guca bugufi, urukundo rurangwa no kubahwa, rurangwa no kuba rwakumvikana. Niyo mpamvu rero ca bugufi we n'umukunzi wawe, uce bugufi, umubwire ibyo ugamije, ibyo utekereza, kugira ngo murusheho kubaka umubano ukomeye, murusheho kubaka umubano urambye. Niyo mpamvu rero ikintu cyo guca bugufi mu rukundo ni ibanga rikomeye cyane rifasha kandi rigakomeza gutuma urukundo rukomera. Akenshi nta muntu n'umwe uzakunda gusuzugurwa. Niba uri imbere y'abantu, ca bugufi ubereke ko umukunzi wawe ari uw'agaciro, ca bugufi ubereke ko umukunzi wawe ari we nimero ya mbere. Ca bugufi muri byose, umusabe imbabazi mu makosa mwakoze. Ibyo bizatuma, ni ibanga rizatuma urukundo rwanyu rukomera, rugira ipfundo rikomeye cyane. Ngayo nguko rero, nkaba nari nabagejejeho inama eshanu cyangwa se nakwita amabanga atanu mu rukundo, kugira ngo urukundo rukomere cyane, kugira ngo urukundo rwanyu, intego mufite zigere kure. Mwakoze cyane kubana natwe, ndabashimiye. Niba ubanye natwe bwa mbere, aha ni isoko y'ibyiza, isoko y'ubumenyi, isoko y'ubuhanga, isoko y'ubushishozi. Niho mukura byinshi, mukavana ubumenyi, mukahakura udushya tugiye dutandukanye, haba mu biganiro, showbiz, urukundo, kugira ngo twubake umubano mwiza cyane. Mwakoze cyane, amahoro Imana akomeze abane namwe, ndabashimiye, njye ndakagaruka.